byaba yari nk'impanuka kwa kuno umuntu ibintu biba tabyiteguye asekurana n'umuzamu bigenanye n'uburyo wenda mu kanwa ke hari hameze niba yari yasamye baragonganye yasamye ururimi rwe ruhita rumanuka ahita rumira yahise yikubita hasi abandi bakinnyi barazi bakora ubutabazi bw'ibanze baramufata baramubohereza bafata ururimi bararukurura bashyira imbaraga zose zikomeye kugira ngo wenda barebe ko batabara ubuzima bwe hanyuma bararukurura bararufata bamaze kuwufata by'umwihariko turi bwifashishe Zidane we yavuze ati njyewe nari ntibereye ni nanjye wafashe ururimi rw'uno mugabo ubwo mukonya yamaze kwitura hasi Zidane aragenda aramufata afata urwo rurimi rwe ararukurura kugira ngo nyine rureke aruvane mu kanwa kuko yari yamaze kurumira amaze kurukurura bahita bamagara ambulance niyo yaje iramufata kubera ko abaganga bazanye n'ubundi bari bafite imakasi cyangwa se turiya dupesi biriya bikoresho byo kwa muganga byabugenewe bifata ururimi bibasha kurukacira bibasha kuba byarufata hanyuma Zidane arababwira ati mwakihanganye ko njyewe mfite imbaraga numva nakomeza nkarufata nkaba numva n'ubundi namugeza kwa muganga mwakihanganye mukama ubwo bushobozi nkagenda nkamugeza kwa muganga hanyuma biza kurangira abaganga bamubwira ati humura ururimi rwaje ntacyaba kandi udukoresho dufite twariteguye ibikoresho dufite biramufasha cyane nta kibazo ari bwagire icyeje kuba cyane cyababashije Zidane ni uko ngo yageze kwa muganga agapfira kwa muganga kandi kuko babonaga ko wenda uko yagarutse cyangwa se yabaye muzima akaza gupfira kwa muganga inkuru itita ku banyarwanda yuko mukonya yitabye Imana aguye mu kibuga na grace Africa is absurd for Chanel na grace Africa this light channel la grâce Africa. Ibihe byiza bakunzi ba Grace Africa twizera ko muri hose mumeze neza cyane Imana ikomeje kubarinda Imana ikomeje gutuma mugera ku ntego zanyu muri rusange kandi Imana ikomeje kubaha ubuzima abari bazima mukomere kandi n'abafite ibibazo bitandukanye by'umwihariko by'ubuzima twabwira ngo nimukomeze mwihangane mukomeze musenge twizera ko Imana izabarinda kandi izabakomeza kandi niyo waba uri mu bibazo bitandukanye by'umwihariko by'ubuzima yakugani uyu munsi izuba rirava rikarenga komera cyane wihangane ibintu bizacamo cyane nk'uko musanzwe mubimenyereye tugira ngo twe tuganira ku mupira w'amaguru tukaganira mbese n'ibiki bigezweho n'ibiki biri kuvugwa hanze ahangaha ariko mu myuka mwarimu dusanganye ko mwarimu mutuzi uko twazaga ntabwo ariko tuza natwe twacitse intege dufite agahinda cyane abakunzi b'umupira w'amaguru bafite agahinda gakomeye cyane k'umukinnyi witwa aho yikuye Jean Paul Mukonya wari umwugariro w'ikipe ya AS Kigali witabye Imana ni agahinda gakomeye cyane abanyarwanda ndetse n'abakunzi b'umupira w'amaguru mwese tubabwira ngo nimukomeze mwihangane mwicike intege mukomeze muhangane kwizera ko Imana imwakire mu bayo abantu bari bazi ati mbese uyu mukinnyi byamugendekeye bite mbese urupfu rwe rwagenze rute mbese ni bande bari kuvuga cyangwa se ni bande bari kuganira kuri uru rupfu rwe turaganira cyane by'umwihariko Nsabimana Eric wari uri mu kibuga ari kumwe n'uno mukinnyi atubwire mbese ni ibiki cyangwa se ari yumva te ku kuba urupfu rw'uno mugabo rwaramubayeho mu by'umwihariko bari kumwe reka mbabwire ko urupfu rw'uno mugabo rwabaye ku munsi w'ejo n'ubundi ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2024 ubwo Mukonya yari mu kibuga ari gukina n'abandi bakinnyi batabigize umwuga murabona ukuntu muri wikendi abakinnyi bavuga ati twebwe tugiye kwikorera imyitozo iri pasono tugende twikorere imyitozo mu buzima busanzwe twebwe hanyuma tuze kuza kuruhuka cyangwa se tubashe gukora imyitozo munsi cyane ko AS Kigali yo itaratangira imyitozo hanyuma Mukonya nawe yari yajyanye n'abandi bakinnyi kujya gukora imyitozo icyaje kuba ni ikintu kibabaje cyane kuko Mukonya yagonganye n'umuzamu amaze kugongana n'umuzamu ahita amira ururimi urumva byabaye ari nk'impanuka kwa kuno umuntu ibintu biba tabyiteguye asekurana n'umuzamu bigenanye n'uburyo wenda mu kanwa ke hari hameze niba yari yasamye baragonganye yasamye ururimi rwe ruhita rumanuka ahita rumira
yahise yikubita hasi abandi bakinnyi barazi bakuru ubutabazi bw'ibanze baramufata baramubohereza bafata ururimi bararukurura bashyira imbaraga zose zikomeye kugira ngo wenda barebe ko batabara ubuzima bwe hanyuma bararukurura bararufata bamaze kurufata by'umwihariko turi bwifashishe Zidane Zidane we yavuze ati njyewe nari ntibereye ni nanjye wafashe ururimi rw'uno mugabo ubwo mukonya yamaze kwitura hasi Zidane aragenda aramufata afata ubwo rurimi rwe ararukurura kugira ngo nyine aruvane mu kanwa kuko yari yamaze kurumira amaze kurukurura bahita bamagara ambulance niyo yaje iramufata kubera ko abaganga bazanye n'ubundi bari bafite imakasi cyangwa se turi dupesi biriya bikoresho byo kwa muganga byabugenewe bifata ururimi bibasha kurukacira bibasha kuba byarufata hanyuma Zidane arababwira ati mwakihanganye ko njyewe mfite imbaraga numva nakomeza nkarufata nkaba numva n'ubundi namugeza kwa muganga mwakihanganye mukama ubwo bushobozi nkagenda nkamugeza kwa muganga hanyuma biza kurangira abaganga bamubwira ati humura ururimi rwaje ntacyaba kandi udukoresho dufite ibikoresho dufite twariteguye ibikoresho dufite biramufasha cyane nta kibazo ari bwagire cyaje kuba cyane cyababashije Zidane nuko ngo yageze kwa muganga agapfira kwa muganga kandi kuko babonaga ko wenda uko yagarutse cyangwa se yabaye muzima akaza gupfira kwa muganga inkuru itita ku banyarwanda yuko mukonya yitabye Imana aguye mu kibuga ni ibintu biba bibabaje niba utarabibona ukaba utarajya kureba umupira w'amaguru ngo umukinnyi agwe mu kibuga ahita apfa ndakwinginze rwose ntuzanabibone ni ibintu bibabaje cyane ni ibintu bitera agahinda ni uyu mupira dukunda burya ubamo impanuka nyinshi cyane ubamo ibibazo bikomeye ariko by'umwihariko bikababaza cyane igihe uwari uri kuwukina aguye mu kibuga mubyirebera gutya ni ikintu kibabaza cyane so Zidane rero yavuze ati yari umugabo w'imfura cyane yari umugabo dukunda yari umugabo utaba mu rusaku wari umugabo udakunda ibintu bimutesha umutwe yari umugabo uba uzi kubana n'abantu ati ubwo rero ikindi kintu kimbabaza ni uko nakoze uko nshoboye pe Zidane yavuze ati njye nakoze uko nshoboye ngwanisha imbaraga zanjye ngo ndebe ko namukiza ngo ndebe ko namugarura ariko biza kurangira mukonya abatitse aza kwitaba Imana ubwo yaguye n'umuri ku bitaro bya Nyarugenge aho bari bari gukinira ku kibuga cy'Imageragere ariko biza kurangira nyine aguye ku bitaro bya Nyarugenge ubu ngubu nihari ibigendanye n'imihango n'umuhango wo kumushyingura byose n'umuntu tuzanyira tubikurikirana tubabwire uko byagenze ariko abantu bari bazi bati mukonya ni muntu ki cyangwa se mukonya yaje ryari muri Ice Kigali reka mubwire ko mukonya yaje muri Ice Kigali mu 2019 hanyuma ubwo twavuga ko yarahamazemo imyaka itanu ubwo kandi yari yaje muri Ice Kigali aturutse mu ikipe ya Kiyovu aho muri 2015 nawe yaturutse mu ikipe ya Nyagatare ubwo ni Sunrise Nyagatare FC yes yari yaturutse mu ikipe ya Nyagatare FC araza ajya mu ikipe ya Kiyovu ava muri Kiyovu aza muri Ice Kigali na n'ubu yari akifitemo amasezerano kandi ikindi kintu wamenya ni uko uyu mugabo apfuye afite imyaka 27 ni ikintu kibabaje ni ikintu giteye agahinda ku myaka ya 27 ugapfa uzize akazi urimo nicyo kintu njya nkunda kubwira abakunzi ba Ragaraze Africa niba ufite ibyo ukora niba ufite ukubana n'abantu njya nkunda kuvuga ngo tuzi iminsi tumaze ariko ntituzi iyo dusigaje uyu munsi njye murimo mwumva nagenda nkacika nkigendera uyu munsi njye turi kumwe mwakumva ngo byarangiye nkagenda ariko icyo njya nkunda kuvuga ngo bana n'abantu neza igihe cyose uzaba ukiri ku isi kuko ntago ubuzi niba ejo uzaramuka abantu tujya twipanya tukavuga ngo muri uno mwaka tuzagera kuri ibi ariko tujye dubanza mbere na mbere tuvuge ngo ubuzima bwacu imana niyo ibugenga niyo izi igihe tuzagendera iba itubashije gukora neza ibashije kubana n'abantu neza twishimane dukorane dufatanye twizera ko uko byagenda kose nta muntu uzatura nk'umusozi azagenda ahubwo igikomeye buri wese agiye kwibaza kuri Ragaraze twifuza ko buri muntu wese aganira nubwo akibaza agomba kwibaza ati mbese umunsi nzagenda nzasigara mvugwa nte nzasiga iyihe nkuru imusozi inshuti zanjye abantu twabanye ndetse nabo tutabanye bazasigara bamvuga bati icyo kintu inkuru zavugwa
kandi ntago iyo nkuru uzayikora uko wagiye iyo nkuru ugomba kuyikora ukiriho kuri inosi gerageza ubane n'abantu neza wishimane n'abantu muri rusange ukorane n'abantu hari abantu batazi kubana n'abantu batazi gukorana n'abantu kwizera ko kandi n'Imana izakwakira kuko wabanye wabashije kubana n'abantu neza nta kibazo ufitanye n'abantu ibazo wari ufitanye n'abantu by'umwihariko iby'imyenda iby'ubuzima busanzwe ndakubwira ntikora cyane hanyuma ubishyure ubafashe utange ubufasha njya nkuru ngo si ngombwa ko umuntu uri kuri inosi abona ko ukeneye nubona akeneye ubufasha si ngombwa kakoza kukubwira ngo mfashe niba ubona akeneye ubufasha kandi ubwo bufasha ukaba ubufite nshuti yanjye bikore Imana izakwakira imbaraga yayo dukunda kwigira ku kintu cyitwa urupfu ariko ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu giteye ubwoba ubu mukonya gahunda yari afite ejo aza mu myitozo byararangiye kandi reka nkubwire ko hari n'abakora akazi karimo risike by'umwihariko abakunzi baragaragaza Afurika byashobora ko waba uri ukora akazi karimo risike karengeje akamukonya we yikora siporo nimuze musanga akora imyitozo busanzwe nta nubwo ari ibintu bikunze kuvugwa cyane ko umukinnyi apfira mu kibuga ariko ugasanga ukora akazi karimo risike cyane ugasanga ukora mu kazi gako nko mu nganda akazi karimo imashini akazi gashobora kuba kaguhitana ariko ntiwibuke kuvuga ati mana ndagushimye ko wandengeje uno munsi nkanaramutse nkameze neza kandi waba unyakagiyemo ukavuga uti mana ubane nanjye kudore ngiye mu kazi gakomeye mukonya rero atubere icyigisho ikintu cyose kizagitambuka by'umwihariko cy'ubuzima bw'umuntu bujye butubera icyigisho butambuke ariko tunabimenye muri rusange mukonya naruhukire mu mahoro imana imwakire mu bayo abakunzi b'umupira w'amaguru mumusabire ababasha kumugeraho musure ababyeyi be musure imiryango ye kandi twizera ko nawe uko yagiye imana imwakira kandi hari abizera ko tuzongera kuzuka tukongera kumubona mukonya tuzongere tubonane imana ibahe umugisha by'umwihariko abantu bakurikiye ino nkuru mukandi like comment n'ibindi byose mukore share abantu bose bamenye iyi nkuru y'agahinda kugira ngo tubashe kwigiramo by'umwihariko ku rupfu rwe tubashe gusobanukirwa tumenye aho ubuzima bwacu tubwerekeza imana ibahe umugisha rero turabakunda cyane la grace icyo twifuza no gukomeza guhirwa mu byo mukora byose ciao la grace Africa is a search for Chanel la grace Africa this light Chanel la grace Africa.